Umva wakagabo nakuzanye ngumahire dore ikintu tsigenge nananutse noneho nuzaniraho nundi na wari he umva wayisohoka we umva ndavuze ngo sohoka noneho we nguru mu pastor wigubwiriza reba ikintu tsigenge nananutse naje kimwe kigeye yana dore ikintu ngana wowe umva uri kubwiriza abubwiriza abaguhiki dore noneho nakanga kakaje cyare hano mumbwire neza kumbahira muri babiri nabyo birabananiye ubwo mumaze iki uyu munsi noneho nabafatiye mbariko umuntu uzi neza ko araza nk'amafaranga afite yibwirize akatire kwa nyina cyangwa areba ahandi hanagira ajya rero muhaguruke mugiye kwambara mugiye no gushaka amafaranga mugire vuba ndikubwira nde we mure burukwesha se mumbone mvuze ngo ikinjira hano harimo amakanzu abiri mwambare musohoke mugiye gukaza Reba uyu munsi umuntu nda ni umuntu waje afite amafaranga ibyo muri ikira byose umuntu waje adafite amafaranga reba iyanyura mugire vuba muri mubiki uko bameze ngo nanjye narashatse nahekeje abandi ushingiye ku kivuga ngo ndimbwa vugisha ukuri umugabo ni umugabo uhahira ubwo ntabwo ari umugabo ureresa amasaha none mbwiye gukora iki buriya Dore niyo ndogira yarambitse dore ngiye. Dore amafaranga nyina bakoreye. Amafaranga naze se tujye muri pause. Pause none nta amafaranga baguhaye se guha. Yo kujya kujya sana amafaranga bakoreye. None se reka ku chance. None uragiye. Unda mubwire. Ku chance ye buriya iyo irimo nari kubaka. Eh? Amafaranga naze tari guhaye za ukanye. Ubu niyo napatanye ngiye ngomba kugenda akayandi. Chance se na avance baguhaye. Napatanye na avance bamara. Anye tambukirize. Tambukishaze. Je munzu none se urandangira hano niho ndagarukira akukogera nginzo arayubatse. Turi nta yubaka se ni twayifatanyije. Ubaza nyanga hera. Ubaza nyanga. Uza yuhirwa uri koza karenge, uza wirwa wicaye hano nuwajya mu kazi. Wanza ni igise, wanza ni. Nakoza nya kurya gusa. Eh? Kunakwanzanye kugira ngo dufatanye. Ariko icara no tujye nawe. Ntabwo nakora. Icara ha mubwire. Ntabwo ushaka cyane naje. Oya. Ngomba ngubwire. Wavuye iwanyu urye niba njye kubera guhagiraga ntabwo ndi nyoko ariko nanone ugomba kumenya ko nawe ukwiye gukora ngafata ko navuye iwacu njya kuko navuye iwacu njya reba ko umaze kungana wamaze namaze ikizi wamaze kungana nta mugabo ukurimo si umugore amaze icyo bamaye reka nigere mu nzu turavugana mu kayo ibyo bikoresho byanjye bice haragu naje naje Seshari kuri kwita tamba imeze bi? Cyenda waje gera. Agegere nawe. Uko ryo gusa. Uzaje bindo wicaye ni wajya kwera amafaranga. Wamaye ngasi wanjye gera we ari rushoro wamaye ngo njye gucuruza. Ako ni ndaho kohesha gutyo mwe wikanze meki buri. Wikanze mi. Sadive yagiye ko nawe kubona abantu. Agiye kwishura araza ari kitse wa mabiwe wahashi cyangwa. Ko nabaye amazirano kiko ko. Ubugore sa kasa mutwera. Umva ubwire. Ko ndi konta ri wacha. Wahashi wasizanga se ndacanishi. Bazi bona ruko akuye randa byibuze kujya gutasha ara mu gitaro zane n'imwe ya nyuma. Igitaro warashikuzani. Umva ubwire. Hara kwa korode afite afite igitaro. Wajya no kuri botika kwindikisha ariko nyine ukamenya uko naza nkayisha uko fundi nzakugira inama kugeza umugore utagira ubwenge kewe nanjye ngo mfite amagabo nta mugabo kuri aho nta mugore ukuri nta mwana nta mugore
Mugire vuba.